Jean-Paul II, pape de l'Église universelle, homme de Dieu, messager de la paix, la jeunesse sénégalaise tout entière, ici représentée vous accueille et vous honore. Amateka Kiliziya. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La paix soit avec vous. Amen. Et avec Amen. Votre esprit. Kurikira ikiganiro amateka ya Kiliziya, umenye byinshi byaranze Kiliziya kuva yashingwa na Yesu Kristo. Ikiganiro amateka ya Kiliziya ugikurikira ku wa gatandatu kuva saa mbiri za mu gitondo kugeza saa mbiri n'igice. Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe, muri kumwe na Padiri Abdon Rwandekwe muri cya kiganiro amateka ya Kiliziya. Ubushize twari twavuze ku mateka y'indanga kwemera Gatolika ndetse dukomoza no ku kibazo cy'ubutatu butagatifu. Uyu munsi rero tugiye kureba ibindi bisa n'ibishamikiye kuri ibyo bijyanye n'amateka y'inyigisho z'ubuyobe muri Kiliziya Gatolika. Inyigisho z'ubuyobe muri Kiliziya Gatolika zabaye nyinshi cyane, uburyo Kiliziya yagiye yamagana nyinshi, ariko ntabwo twazivuga ngo tuzirangize mu minota 30 dufite, ariko ahangaha ndaza kubanyuriramo nkeya mu z'ingenzi zabayeho, kuko akenshi ikigaragara mu mateka ni uko zigenda zisubiramo. Ugasanga inyigisho y'ubuyobe yabaye mu kinyejana cya kabiri igarutse mu kinyejana cya gatanu cyangwa se igarutse uyu munsi wa none. Kugira ngo dutangire, nagira ngo mbanze mbasomere ibaruwa ya kabiri ya Petero, umutwe wa kabiri umurongo wa mbere. Haranditse ngo uko habayeho abahanura b'inyoma mu muryango wa Isiraheli, ni nako muri mwe hazaduka abigisha b'inyoma bazana rwihishwa inyigisho zitera amakimbirane, bigeza naho bihakana umutware wabacunguye, bityo ntibazatinde kwikururira ubucibwe. Ngira ngo inyigisho z'ubuyobe murabyumva zahozeho, n'ubu ziriho, ndetse nta n'igihano cy'uko zitazakomeza kubaho. Cyakora Petero yavuga ngo abazizana babikururiye ubucibwe. Muri Kiliziya Gatolika rero, inyigisho y'ubuyobe mu by'ukuri bivuga za nyigisho ziyoberanya nk'aho ari nkirisitu, ariko mu by'ukuri zivuguruzanya n'ivanjiri. Inyigisho z'ubuyobe rero mu mateka ya Kiliziya no mu mateka y'ubukristu twavuga yuko zikubiye mu ngingo eshatu. Inyinshi cyane tubona mu binyejana twavuga bitanu bya mbere ni zijyanye na bino bibazo abantu bibazaga kuri kamere mana, hanyuma bakabyibaza bangiza bagatanga ibisubizo bitagize aho bihuriye n'ivanjiri. Inyigisho z'ubuyobe nyinshi rero ziba mu icyo gice kijyanye no kwibaza ku butatu butagatifu, kwibaza ku mana, warangiza ugatanga ibisubizo bitari byo, warangiza ukajya kubyigisha abantu, maze Kiliziya ikagukosora, wakanga gukosorwa ikakwamagana, ndetse hari n'abo byageraga bakakwirukana muri Kiliziya, aribyo mujya mwumva bita ngo ni excommunication. Iyi ngingo ya kabiri izikubiyemo ni zijyanye no kuvanga imyemerere. Ugasanga umuntu afashe imyemerere ya Gikristu avanzamo n'indi myemerere y'ibindi bintu bitari Gikristu, ibyo twita ngo ni ibintu by'ubupagani. Ariko ntabwo bivuga gusa iwacu mu Rwanda n'ahandi hose abantu bagenda bagira imyemerere ijyanye n'imico yabo. Hari ibyo rero usanga umuntu yafashe ubukristu akavangamo n'iyo myemerere yindi itari ubukristu, Kiliziya yabereye bigasanga bitandukanye n'ivanjiri. Akenshi hari aho byemerwa, nk'uko twabivuze ubushize, Kiliziya nayo yabanje kugeraho ibona ko bibaye ngombwa yuko igomba kujya yigisha ivanjiri ikoresheje umuco w'Abagereki. Ariko ntago yagiye ngo ifate ibintu byose byo mu mico y'Abagereki, hari byinshi yanze. Yafashe gusa ibijyanye bitagamburuza cyangwa bivuga ibitandukanye n'ivanjiri. Natwe hari ibintu byinshi mu mico yacu byiza dushobora gukoresha twigisha ivanjiri, ariko ntago ari byose. Aha rero hari aho dusanga inyigisho z'ubuyobe zijyanye n'ibyo bintu byo kuvangavanga imyemerere itari ya Gikristu ndetse n'imyemerere ya Gikristu. Aha naho ni ingingo ya gatatu. Indi ngingo dusanga imyemerere y'ubuyobe, inyigisho z'ubuyobe abantu bagiye bigisha amateka ya Kiliziya, ni izijyanye n'abantu bashwana n'ubuyobozi bwa Kiliziya, barangiza bakagenda bakajya gushinga izindi Kiliziya zabo,
bakagenda batukana abo nabo bagiye babohobesha amateka ndetse n'ubarahari abo nabo kiliziya yagiye birukana ivuga yuko bari kwigisha inyigisho z'ubuyobe. Amazina menshi rero ndibuze kuvuga ahangaha ntago ari amazina y'Ikinyarwanda kuko amateka nyirango murabizi kiliziya yagiye kutugeraho deja ishaje ariko ndayangerageza kubivuga uko umuntu ashaka kubyumva mu Kinyarwanda. Bimwe mu bintu byabayeho bwa mbere mu bijyanye n'ingisho z'ubuyobe bikaba ngombwa yuko kiliziya iterana bakaganira bakavuguruzanya bakagira bakavuga ati ibi ntago ari byo, ibi nibyo, ibi nibyo tugomba gukurikirana nka kiliziya. Hari ikintu cyaje cyazanywe n'umupadiri bitaga Theodotus wari utuye muri Byzantium hari ahagana mu mwaka w'1990 azana inyigisho bita ngo ni adoptionisme. Adoptionisme we yaravuga ati rero inyigisho ivuga ngo Yesu yavutse nk'abandi bose ngo yabaye umwana w'Imana igihe roho mutagatifu amumanukiyeho. Inyigisho yaraje muri kiliziya nuko baraterana abasenyeri barangije bavuga yuko ibi ngibi atari byo kubera yuko tuzi ko Yesu ari Imana yuzuye ntago yabaye umwana w'Imana igihe roho mutagatifu amumanukiyeho. Nyuma y'uyu nguyu hagiye haza n'abandi benshi hari uwaje bita ngo ni Apolinari nawe iyi nyigisho y'ubuyobe bayita ngo ni Apolinarisme we yaravugaga ati Yesu si umuntu wujuje ibyangombwa by'ubumuntu. Yesu yujuje ibyangombwa by'ubumana ariko ntabwo iby'umuntu abyujuje kubera yuko aravuga ati kamere ebyiri mu muntu umwe zabaho gute. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze harimo kamere imwe iganza iyindi. Akemeza yuko rero Yesu kamere ya muntu mu by'ukuri itari yuzuye hari ibintu bya kamere muntu atari yifitemo. Aha ngaha rero baramusubiza bamusomera ibaruwa yandikiwe Abaheburayo umutwe wa kabiri umurongo wa 17 yerekana yuko Yesu yari ameze nkatwe muri byose. Baranditse ngo kubera iyo mpamvu yagombaga gusa n'abavandimwe be muri byose akaba umuherezagitambo mukuru w'umunyampuhwe kandi wishyikira ku Mana ngo ahanagure ibyaha by'imbaga. Yesu yari ameze nkatwe muri byose. Barambwira ati rero ibyo uvuze ntabwo ari byo, twebwe twigisha yuko Yesu ari Imana yuzuye akaba n'umuntu byuzuye. Nyuma y'aba ngaba haza inyigisho y'ubuyobe iyo bitaga Arius ngira ngo naramuvuze mu kiganiro gishize. Arius we ntabwo yemeraga ubumana bwa Yesu, yavuga ko Yesu yego ari byo ari umuntu udasanzwe ariko ubumana bwe ntabwo yabwemeraga. Ari nabwo yavuga ati Yesu ni ikiremwa kandi ntabwo dushobora kuvuga yuko ikiremwa gifite ubumana bwuzuye. Uyu nawe ngira ngo nk'uko nabivuze ni nabo bahereye bandika iriya ndangakwemera ya Nicea ndetse na Constantinople byaza biramusubiza nk'uko twabivuze mu kiganiro cyashize. Nyuma y'aba ngaba haje undi muntu bita Nestor. Nestor nawe iyo nyigisho ye mbi bayita ngo ni Nestorianisme we yahakanye ubumana bwa Yesu ndetse avuga ko Bikira Mariya atari nyina w'Imana. Nawe baraterana baramubwira bati ibyo bintu wigisha ntabwo ari byo, ntabwo ari byo kubera yuko Yesu ni Imana yuzuye, Bikira Mariya rero ni nyina w'Imana kubera ko ari nyina wa Yesu. Na nyuma yaho haza kuza indi nyigisho bayita ngo ni Docetisme. Docetisme yo ivuga yuko umubiri wa Kristo ngo ari baringa. Mu by'ukuri iyo tubona Kristo ni Imana igenda mu bantu ariko uriya mubiri abantu bamubonye agendamo ntabwo wari wo wari umubiri w'abaringa. Ibyo nabyo abasenyeri baraterana bakora inama ndetse na Papa barambwira ati ibyo bintu uvuga ntabwo ari byo, Yesu ni umuntu wuzuye 100% ndetse akaba n'Imana 100%. Agenda haza n'izindi nyinshi abantu bavugaga yuko batemera roho mutagatifu. Abo bantu rero barwanyaga roho mutagatifu bari abantu bava mu gace ka Macedoine bakemeza yuko ubumana bw'Imana babubona ubumana bwa Yesu ariko ubumana bwa roho mutagatifu batabona aho bushingiye. Abo nabo
habaye konsire ya mbere ya Constantinople irabarwanya ibabwira ko ibintu bavuga atari byo ntawe bihuriye n'ivanjiri. Nyuma yaho haza kuza nanone wa mugabo Theodotus wo muri Byzantium, itekerezo by'abandi bantu barabigarura, noneho bazana inyigisho ivuga yuko Yesu bamwemera ariko bakeka yuko mbere yuko yigira umuntu atigeze abaho. Ngira ngo murabizi mu ivanjiri ya Yohani tubona ko Yesu yabanaga n'Imana mbere yo kwigira umuntu, ko yari ariho yahozeho. Ariko bati no, ibi ntago ari byo. Yesu yatangiye kubaho igihe yigira umuntu. Ibyo nabyo barabwiye ati muri kuvuga ibintu bitageze aho bihuriye n'ivanjiri. Noneho inyuma haza kuza abandi bantu bita ngo ni abamanikeye, bakora inyigisho bita ngo manikeyizme. Abize teoloji na filozofi barabazi cyane. Abangaba ikibazo cyabo bo bemeraga ko imbaraga z'Imana n'imbaraga za sekibi bingana. Noneho ikibazo iyo utangiye kwemera bino bintu nuko uhora wikanga shitani mu bintu byose, ukanga kurya, ukanga kunywa, ukanga kugira icyo ukora ngo hato utaza guhura na sekibi. Aba rero nabo kiriziya yarateranye irabamagana, ndetse umutagatifu bita Agustini twese tuzi nawe yabanje kuba umwe muri aba ngaba, ariko igihe kiragera abisohokamo arongera agaruka mu murongo. Nyuma y'abo ngabo hari abandi bantu baba bafite inyigisho, abantu bitwa ngo ni abawufite. Ibo bavugaga yuko ya nkuru twumva mu ntangiriro bavuga ngo inzoka yo muri Edeni yari intwari naho Imana yo ni umwanzi, kubera ko nk'inzoka yo muri Edeni yatumye Eva ngo na Adamu bagira ubwenge Imana yari yarabahishe. Uwo ni bo nabo mu kinyejana cya kabiri babwira ko ibyo bintu atari ko bagomba gusobanura ivanjiri, ko nta kundi iriya nzoka yaba intwari none Imana akariyo bavuga ngo ni umwanzi w'iterambere rya muntu. Ngira ngo n'uyu munsi mushobora kubyumva abantu babivuga ariko kumva ni ibintu byabayeho na mbere bigenda bigaruka. Noneho hari n'abandi bantu bitwa ngo ni antinomianism, ndabona ariko handitse, bavugaga yuko bo ngo Kristu yaduhaye umudendezo, ko ingabire z'Imana zihagije zaduhaye ubwigenge busesuye, ko nta rindi tegeko ryo ku isi ngo bagomba kubaha. Ariko bakibagirwa yuko isi ntaho bayihungira, kuko umukristu mwiza agomba kuba n'umuturage mwiza. Umuturage mwiza rero hari ibintu agomba kubaha bijyanye no kubana n'abandi neza. N'urugero, niba muri karitsiye aho mutuye muvuze muti tugiye gukura umuhanda, ntabwo we wabyanga utangire we ngo Kristu ngo yaguhaye umudendezo. Niba hateye icyorezo muri karitsiye utuyemo bakavuga tugiye kwicara tukirwanye, ntabwo ugomba kwikuramo ngo we ngo uragiye ngo none se icyorezo ni cyiza kikagera iwawe kigakwira ahandi hose. Hari ibintu iyo ubana n'abantu mu isi ugomba kwicara ukaganira nabo mukabikemura, ntabwo igihe cyose wahita uhungira mu ijambo ry'Imana ngo wowe ngo Kristu ngo yaguhaye umudendezo ngo ntago iby'abandi bari gukora wowe bikureba. Niba imvura iguye twese iratunyagira, niyo izuba rivuye twese riratuvira. Niyo mpamvu turi abavandimwe, hari ibintu ubwenge ndetse kandi muribuka no mu ivanjiri yavuze ngo ibya Kayizari mubihe Kayizari, iby'Imana mubihe Imana, ariko ntabwo yigeze atuza gutanga ibya Kayizari. Bivuze ngo iby'isi nabyo bije ntabwo tugomba kubihunga, tugomba gufatanya n'abandi tubana kubikemura. Ntabwo igihe cyose twaya duhungira muri Bibiliya ngo dukemure ibintu byose. Hari amategeko hejuru ya Bibiliya tugomba kubaha. Mutagatifu Tomasi wa Akwina avuga yuko itegeko tutagomba kubaha kereka itegeko ryica amategeko y'Imana. Ariko irindi tegeko ryose rijyanye no kubaho neza kw'abantu aho dutuye nta mpamvu tugomba kuryanga, kereka tubonye ko iryo tegeko ribangamira ukwemera Imana kwacu. Bitari ibyo, ntabwo buri tegeko twajya turibona ngo duhungire bakubwire bati tanga umusoro ngoya ngo jyewe ngo Yesu Kristo yampaye umudendezo ngo nta rindi tegeko ngomba gukurikira ribaho. Aba rero nabo urumva iyi nyigisho Kiliziya yagombaga kwirukana, niko navuga, ikabwira ko ibintu bari kwigisha atari byo.
Nyuma yaho haje abandi bantu bita ngo na babararot abanagerageje gushakisha igihe babayeho sinakibona neza umwaka ariko babayeho mu bice byo mu Butaliyani bo baricara bavuga ati okay kubera yuko tubona mu ntangiriro z'ubukristo abantu bahuzaga ibintu byose bagahuza imitungo bakabana kivandimwe natwe ubona ibyo tugiye gukora barangiza bagahuza ibintu byose bagahuza abana ndetse bagahuza n'abagore no kuvuga ngo washaka kugenda ukaryamana n'umugore wa mugenzi wawe n'umugore wa mugenzi akaryamana n'undi mugabo w'undi mugore gutyo gutyo ukirwa ugenda muri communauté muri quartier uryamana n'abagore babandi kubera yuko ngo mwashyize ibintu byose hamwe musangira byose inyigisho y'ubuyobero nayo kirize yarateranye ibabwira yuko ibyo bintu atari byo ko guhuza ibintu ibyo ngibyo bitarimo undi muntu wabayeho nawe akagorana numpadiri bitaga marisione ari ino nyigisho bita marisionisme we yavugaga yuko atemera imana yo mu isezerano rya kera avuga ngo imana yari ingume imana ntago yumvaga yagiraga amahane ati giye nemera imana yo mu isezerano rishya y'irya kera ntago nyemera na busa uyu nguri nawe watumye muri kiliziya bicara bakavuga ati umubare w'ibitabo bigize bibiliya n'uyu nguyu ntacyo turenzaho nta n'icyo dukuraho kugira ngo nyuma yaho hazaza abandi bantu bagatangira kugira ibitabo bajugunya wenda nabyo bigisha za bitabo bibiliya ijambo ry'imana bavuga neza kundusha ariko uyu nawe yabayeho kiliziya narambwiye ati no ibyo bintu uvuga ntago ari byo kubera yuko ntago isezerano rishya rishobora kubaho atari isezerano rya kera kuko riza rije kuryuzuza no kurisobanura neza kurushaho ariko ntago warikuraho kuko isezerano rishya ntacyo ryaba rikivuze irya kera turamutse turivanye muri bibiliya nyuma yaho hagiye haza indi nyigisho y'ubuyobe bita ngo montanisme aba ba montaniste rero bavugaga yuko bari bafite ibintu by'ubuhanuzi byinshi bakemeza ko ubwo buhanuzi bwabo mu by'ukuri buruta andi mahame yose ya kiliziya ndetse n'ibyo twagiye tuvana ku ntumwa za Yesu ikindi kintu bavugaga kidasanzwe kiliziya itashobora kwemera bavugaga yuko hari ibyaha abakristo bakora umuntu adashobora gukizwa cyane cyane nk'icyaha cyabagaho kera cyo kwihakana Imana mu gihe abakristo batotezwaga abantu benshi muri iki gihe bagiye bihakana Imana kubera gutinya kwicwa bavuga ati umuntu wihakanye Imana n'ubu kandi abantu baracyabikora kwihakana Imana abantu bayihakana iminsi yose umuntu wihakanye Imana icyo ni icyaha umuntu adashobora gukizwa cyangwa se umuntu wishe umuntu cyangwa se umuntu wasambanye ibyo byaha uko ari bitatu byari bya bikomeye cyane aho ati ibyo byaha umuntu bikoze biba birangiye nta kintu ingabire inema y'Imana ishobora kumumarira kubera yuko aba yarishyize inyuma y'agakiza ka nyagasani aba yarisohoye mu gakiza k'Imana ariko kizi kabwiye ati ibyo ntabwo ari byo kubera yuko ibyaha byose iyo umuntu yihaniye birababarirwa kereka nyine wa mugani iyo umuntu afashe icyemezo cye bwite cyo kwishyira inyuma y'agakiza k'Imana akanga kukegera haza kuza n'abandi bantu bihita ngo muna abantu bafite free spirit abantu bumva bagomba gukora ibyo bashaka bakavuga yuko bo bavugana n'Imana igihe babishakiye kandi mu buryo buri direct bakavuga yuko badakeneye kiliziya kuyijyamo ati jyewe ndi umukristo ariko sinkeneye kujya mu kiliziya kugira ngo ibyo mujye mubyumva n'ubu ngubu hari abantu benshi b'abakristo bavuga ati jyewe nemera Imana nemera Yezu narabatijwe ariko simbona impamvu ngomba kujya muri kiliziya iyi gurupe rero nayo yabayeho igihe kirekire cyane cyane umwaka w'1931 noneho waza kuza inama yabereye Basel ivuga yuko ibintu atari byo kubera yuko ntago wabaho kwemera wenyine utari mu muryango w'abana b'Imana ibyo si ibintu wagenda ugiye kwigisha ubundi haza kuza indi nyigisho bitangwa ni fraticelli yari ivuye mu bantu b'abafransiskani yigisha ubukene ikavuga yuko ubukire bwose kiliziya ifite ari skandale ko nta kintu bimaze ko ndetse n'abantu bose b'abakire nta n'umwe uzajya mu ijuru uvanyemo abantu batagira ikintu donc ba abantu bose batagira n'urwara rwo kwishima ko ari bo ijuru rifunguriye nibwo rero umupapa bita Bonifasi wa munani yabwiye yuko mu by'ukuri ikibazo si ukugira ibintu ikibazo ahubwo ni uburyo umuntu yabibonye ndetse n'uburyo abikoresha iyo utunze ibintu wakoreye
uburyo buzima kandi ukabikoresha ibikorwa by'urukundo, ibikorwa byo kugira neza, byo gufasha igihugu n'abantu, bintu ntacyo bitwaye. Gusa ubukire bwa bubi iyo butuma wirata, iyo bugushora mu bintu bibi, ariko iyo ubufite ukabukoresha neza, ubukire bushobora gufasha ibintu byinshi. Aba rero nabo baravuga ati iyo nyigisho yanyu ntabwo ariyo. Nibyo, abantu bagomba gutunga ibintu badakeneye, ariko nanone no kubitunga ubikoresha ibintu bizima, warabibonye mu buryo bizima, mu buryo bwemewe n'amategeko, nta muntu ubangamiye, nta n'uwuhonyoye, ibyo ntacyo bitwaye. Nyuma rero haza kuza abandi bantu, umuntu bitaga ngo ni Henry wo muri Lausanne. Twavuga ko twari turi kuza twegera bino binyejana, aho abaprotestani bavutse mu kinyejana cya 16, ariko utangiye kubona abantu bavuga bati mu by'ukuri kiliziya ntabwo ikenewe, kubera yuko umuntu ashobora gusoma ivanjiri akayigisha. Nta mpamvu dukeneye abapadiri, buri wese ashobora kujya aho ngaho akigisha ijambo ry'Imana. Ubundi aravuga ati batisimu z'abana ntabwo ari ngombwa, nta mpamvu yo kujya mu misa, misa nta kintu imaze, nta mpamvu yo kugira icyo dukorana n'abatagatifu, ndetse ngo nta n'impamvu yo gusengera abapfuye. Ngira ngo aha ngaha ushobora guhita ubyumva, aho igihe abaporo bavugaga byinshi n'ibyo bagiye baterura barabizana, babigira bimwe mu mahame yabo bagenderaho. Ndetse na nyuma yaho haje kuza indi nyigisho y'ubuyobe bita ngo ni conciliarism icyongereza, ivuga yuko papa mu by'ukuri atagomba kugira ubushobozi bwo kuyobora kiliziya, ahubwo hagomba kuba inama imuri hejuru iyobora kiliziya, ko papa ahubwo atari ugomba kuyobora kiliziya. Kiliziya irambwiye ati ibivuga ntabwo ari byo, ko twebwe tugendera ku byo Yezu yadusigiye. Yezu igihe yitagamo Petero ntabwo yari ayobeye yuko n'izindi ntumwa zose zihari, intumwa zirahari ngo zimufashe, ariko ntabwo zihari ngo zimutegekeremo. Iyi nayo haba inama barayamagana. Nyuma hagiye haza n'abandi aho bita ngo ni abahusite, nabo baraza bavuga yuko nta mpamvu ugomba kubuza abantu kw'ijambo ry'Imana, ko buri wese ashobora kumva Imana imubwiye agasohoka akagenda akigisha. Aha naho nibo twari turi kugenda dusatira abaporo. Noneho izi nyigisho z'ubuyobe twavuga zabayeho, ibu twavuga yuko ibintu byahindutse, ariko kera abaprotestani bakivuka nabo kiliziya yavugaga yuko bari mu nyigisho z'ubuyobe, ariko ubu ngubu twavuga yuko nyuma y'imyaka 500 murabibona. Ubu abapapa twagiye tugira abantu b'abapapa batatu ba nyuma, twavuga Benedikto wa 16, twavuga uyu ngubu dufite na Yohani Paulo wa kabiri, bagiye bavuga bati ibi bintu byo gupingana hagati y'abaprotestani n'abagatolika ntibikwiye, ahubwo tugomba gukora kino kintu bita ngo ni ecumenism, cyo kuzana amadini y'abakristu akongera akagaruka akabumwe. Akaba ariyo mpamvu rero mu by'ukuri muri kiliziya gatolika tubujijwe kuvuga yuko abaprotestani bari mu buyobe. Dushobora kuvuga ikintu kimwe, bibiri, bitatu bariho mu buyobe, ariko ntabwo wavuga ko bose bateruriye hamwe bose bari mu buyobe, kubera ko mu by'ukuri nk'uko navuze muri za ngingo zigaragaza inyigisho z'ubuyobe, abaprotestani benshi mubona duhuje indangakwemera, duhuje ndetse n'ibindi bintu byinshi birimo n'amateka. Ibintu tudahuje akenshi ni ibijyanye n'uburyo kiliziya igomba kuyoborwa. Ibyo rero ni ibintu abantu bashobora kuganiraho bakabisubiza ku murongo. Umuntu mutaganira ni umuntu ukubwira ati sinemera Imana, sinemera ubutatu butagatifu. Ni umuntu ukubwira ati ngiye nzafata ibi byo muri Bibiliya mvangemo n'ibi ngibi by'ubupagani. Ariko umuntu mwapfuye yuko mutumva kimwe uburyo kiliziya igomba kuyoborwa, uwo nguwo abapapa dufite bavuga bati hari uburyo dushobora kuganira, nibyo bifite akamaro kurushaho. Abaporo rero baciyemo ibice byinshi cyane, ku buryo harimo abo byoroshye kuganira nabo n'abandi bikomeye, ariko abenshi bano bakuze duhuje inanga kwemera mu by'ukuri bo biroroshye, ntabwo wahita tuvuga ngo bari mu buyobe. Wavuga ko tudahuje uburyo tuyobora kiliziya zacu, ariko ntabwo wavuga ko bari mu buyobe. Gusa harimo abagoye nk'abo bita ngo ni abakaruviniste, bo banakubwira bati tuzi umubare w'abantu bazajya mu ijuru,
bakawuguha ukabwira ati nyamara abyo muvuga ntago ari byo kubera yuko byo mwasomye mu byahishuwe ni imibare ifite icyo igenura isobanuye imiryango yose ya Israheli isobanura abantu bavuye imihanda yose ariko nibivuze ko nibabonye 12 bivuga 12 wenda twazagira undi munsi wo kuganira ku baproguza kuko kubaganiraho byafata n'iminsi myinshi nabo twabirangiza indi yigisho y'ubuyobe yabayeho mu kiliziya niyo bita ngo Febronianism ni inyigisho yabayeho mu Budage mu kinyejana cya 18 ivuga yuko bagomba gukora kiliziya ya Gatolika y'Abadage kiliziya ya Gatolika nasionali y'Abadage iyo nayo papa yarateranye n'abasenyeri baravuga ati no kiliziya ni imwe ni Gatolika nta kiliziya ya Gatolika y'Ubudage ibaho n'abafaransa nabo bari bafite iyo bita Gallicanism nayo papa arayirwanya ndetse yagiye haza n'izindi nyinshi niyo bita ngo Josephinisme ababo baraho muri Autrichia muri Autriche nabo bashaka kiliziya yabo nasionali nayo barabirwanya nyuma rero mu bantu b'ubuyobe dufite ba hafi na abantu bita ba Yehova nyirango mujya mubona bagenda mu mihanda abahanya ba Yehova rwose bo bari mu buyobe bukomeye kubera yuko nta nubwo bemera ubutatu butagatifu bemera Imana ariko ntabwo bemera yuko Yezu ari Imana ndetse n'abandi bita ngo ni abamormon mu Rwanda ntabwo tugira benshi nabo ni abantu babaho ubuzima bwabo bonyine badashaka kusangira badashaka kwegera isi bakoresha amategeko yabo uko bayumva bakumva ko nta wundi muntu ubaho wabategeka ubu rero wenda umuntu agarutse nko mu Rwanda musigaye mwarabonye amadini menshi yateye biroroshye ko nawe wamenya umuntu uri mu nyigisho z'ubuyobe uramutse usubiye kuri cya kiganiro cy'ubushize twakoze kivuga ku bijyanye n'indangakwemera kiliziya Gatolika iriya ndangakwemera niba uyizi ukaba uyizi mu mutwe umuntu kwigisha ibitandukanye na biriya wese aba ari mu buyobe aha rero numva hari benshi sinzi ko hari n'abatagira amazina hari n'umuntu ubyuka akigisha ubyo ashatse barahari benshi muri kino kiganiro rero sinavuga ngo turabamara iminota 30 ariko kugira ngo bamenye no gufata inanga kwemera kiliziya ukayisoma ibintu byose bitandukanye nayo ukababwira ati yewe ibi ntabwo ndi kumwe nawe ntabwo nemera yuko ibintu biri kunyigisha ari byo nkeka ko uri mu buyobe ndumva rero ari ahangaha nagarukira twavuga ibintu byinshi ariko inyigisho z'ubuyobe zo ziruzuye kuri YouTube ziruzuye kuri internet bantu bavuga ibyo babonye umuntu uzavuga ati yewe nkiza abantu ibingibi na bino yewe ndi uwundi Yezu waje yewe ndi ibi n'ibi ngira ngo mujye mubumva ubwo numva twahagarara ahangaha abantu rero baba bacikanwe na kino kiganiro bashobora kugisanga kuri YouTube ya Radio Maria Rwanda ndetse no kuri website yayo ariyo www.radiomaria.rwa L'Église universelle, homme de Dieu, messager de la paix, la jeunesse sénégalaise tout entière, ici représentée vous accueille et vous honore. Amateka Kiliziya. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La paix soit avec vous. Amen. Et avec Amen. Votre esprit. Kurikira ikiganiro amateka ya Kiliziya umenye byinshi byaranze Kiliziya kuva yashingwa na Yesu Kristo. Ikiganiro amateka ya Kiliziya ugikurikira ku wa gatandatu kuva saa mbiri za mu gitondo kugeza saa mbiri n'igice.